man utankoraho mbere ya byose panza pa ya dore bese zaga mu rutuka rwawe Halo. Ewe narindi mu murima gace ariko ndabona nakavura kajojobye. Mukanya reka nze ningera mu isantere ndahita ngo hamagara duhure. Rero salamu yawe dore papa wagiye kuza hano mbabarire ugire imyitwarire myiza ugaragaze ikinyabupfura nk'umwana warezwe nubwo amaze igihe kimwe tutabana nawe nakwambitse imyenda kubera ko ariryo bara papa wawe akunda ntureba ko nanjye ibyo nambaye nubwo ntajya nambara amapantaro mbabarire ugaragaza imyitwarire myiza imbere ya papa wawe kugira ngo agende yishimye. Uyu munsi ni isabukuru y'amavuko ya papa wawe. Nakoresheje ibishoboka byose ndirya ndimara kugira ngo tubone ko agenda yishimye. Mbabarire tumutungure agenda anezerewe. Ntabwo se mama kuki papa ataza hano ngo tubane? Mwana wanjye nukura uzamenya ibya papa wawe byose. Aka kanya mbikubwiye ntacyo byakumarira. Reka nze nkwereke mwana wanjye ukuntu papa wawe tugiye kumutungura akava ahangaha anezerewe. Wareba mwana ko cya kintu kibuje se kitariho. Reka ibyo byose nta mafaranga dufite. Mwana wanjye ndashaka ko niyinjira twita tumuririmbira tukamutungura ntabwo ari bwibuke isabukuru yiwe y'amavuko. Nanjye kanze banze ndeba akantu hano to nanjye to ntamutunguye izi ndabyo nanjye ndazimuha ahubwo byari kuba byiza niyo tumumenaho amazi rwose ubu nawe kubona agiye kuyazana. Nta kibazo ibyo birahagije mwana we. Tugiye kwita tumuririmbira niyinjira mwana twite tumuririmbira yishime. Urute bwangu bwamari pakore kwa Karoli weho witugenda uje kwa bapenda no bagwicupa rimwe none mara bagoye n'ibindi Gira umunsi mwiza bukitariki wavutseho. Gira umunsi mwiza isabukuru nziza. Gira umunsi mwiza bukitariki wavutseho. Gira umunsi
Ni iki kiguteye gukora ibi ngibi? Ndakwiyamye nawe ndi papa wawe. Ubyumve neza. Sindi papa wawe uzagwenya ko zaje kweka. So. Niko umugore we. Nakwiyamye kangahe? Kubibazo by'uno mwana. Sinakwinginze ngo ibi bikoremo. Ukabyanga. None muje koneka imitwe. Ntabwo muzi ko ndi umugabo wubatse. Yego. Ushaka kunsenyera urugo. Ngiye mfite umugore w'isezerano. Kuza mu nteka imitwe. Ushaka kunsenyera urugo. Simbishaka. Bubwa mbere n'ubwanyu. Numva ikibazo cy'uno mwana. Nukuva unarinza ngo kwiyama. Ubu ndagiye. Sinzongera gukandagira muri ubu rwanyu kumwe. Nabateka mitwe mwe. Niko yamuzaga ku nkeke ngo tuzane maze kwanga gukora n'inda yawe nibwo yantereranye aragenda ashaka undi mugore kugeza amagingo nta kintu kimwigeze afasha kuva wapfa. Mama, nizere ko papa atazagaruka ahangaha. Se mama, katurebane. Ndamutse mfuye none ahangaha byagenda bite? Wenda nkeka ko ari njyewe kibazo kuko amagambo yose mwavuze nayumvishe. Ntabwo uri ikibazo nawe si ikibazo. Wenda njye mfuye mwabaho neza. Mwana n'ubwanda none turahijanye. Gezaho nakubajije ikibazo kimwe ngo mfuye papa ntiyagira amahoro. Nicyo cyonyine. Bindi uri kurenzaho oya rwose. Nakubuze hano hose ndazenguruka ndakubura naho kumbi waje kufata neza. Mbere ikintu cyatumye nashaka cyane rwose maze iminsi mfite ikintu nshaka kukubwira kandi urabizi ko ari wowe umuntu wizera rwose ahantu naho nshaka kubaca. Intandaro y'ibi byose ni ukwanga ishuri. Data ntabwo atangize yakoresheje uburyo bwose bushoboka ndamunanira. Kandi cyanteraga ibyo byose nari mfite muka data wanyangaga kubi anzira andwanya akarara nteranya na papa. Ibyo byose niho byaturutse. Nyuma rero naje gufata umwanzuro nanjye ndabahemukira. Muri icyo gihe namenye ko kazanye amafaranga
yavuye kugurisha amasambu yashakanye na mama. Mbonye kuko n'ubundi nta kintu bizamarira, akiri kumwe na mukadata ndangije ndabivana. Muri icyo gihe papa namenye ko yagurishije amasambu yashakanye na mama, kandi ngewe nari nzi neza ko nta kintu bizamarira mu gihe akiri kumwe n'uwo mugore. Ubwo rero mpitamo kuyabitsa. Ariko ibyo bintu nakoze, ubu ngubu ndi kwicuza kuko mba numva narahemukiye data. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kuzasubira mu rugo bigaca uko byagaciye. Si ubundi Sara, ubundi wowe hano wahageze ute? Nateganya kuzahaguma. Jojo rero ubu njye nta byiringiro ngifite. Sindi wa mukobwa gutekereza hashize hanjye cyangwa hazaza. Njyewe inyungu zanjye n'izako kandi icyo nshyize imbere ni ifaranga. Gusa Sara, ku bwanjye mbona utagakwiye kubaho utyo. Ejo hazaza ukwiye kubaka umuryango. Jojo rero umuntu uko ateye n'uko atekereza aba yumva ari byo byiza, kandi imiterere y'abantu ntabwo ari kimwe. Njye rero ku giti cyanjye icyo nzi ndakizi. Arashakira iki? Nose yakubwiye icyo ashakira. Nyine nta kikubwira ukimbwira. Nose ubundi ni ngombwa ko ari ejo nagiye. Okay, sawa niba ari we reka nzi. Ariko nisanga ari abagabo b'inyatsi. Sha turaserera. Sawa. Akiri igihe cyaje kinyura kabisa. Ariko se Coacha,
ubu urifata ukicara ahangaha ku muzoga wenyine kumvira migisha kweli ese ko wanyirije hano kambwira ngo uraje amasaha nabona abaye menshi nkanyaruka nkigira hirya ari kwa Kerere nkazana kamwe nkaba nkanywera aha urumva ari njye kibazo nose ubundi nguma kwa Kerere kamusangayo turumva n'akazi kimwe atise amayongo ariko mabu mu myaka tumaranye hari ikintu utaramenyaho buriya njye ntabwo ibintu by'akabari mbikunda cyane mabura rero ikintu cyatumye nifuza ko tuganira uyu munsi nabifatira umwanya nkaguhamagara rero ko ndeba aha ntabwo ndi nka za nshuti umuntu abana n'umuntu bagatandukana nta kintu bagiranye gifatika urabona turi inshuti turazira umunsi navuze ngo reka nguhamagare nkugire inama ibi bintu byawe byo kwirirwa mu tubari aho ngo murabyita ngo hahiye ndagira ngo nkubwire ko ibi bintu nta kintu byakugezaho ibyo kandi ubyumve niyo mpamvu ngira ngo uhinduke hanze aha hari ibintu byinshi byo gukora kandi byaguteza imbere niyo mpamvu uyu munsi wa none tuvuga guharanira kwigira hari imishinga myinshi yo gukora ndagira ngo uhinduke uve muri biriya bintu agoca uyu ndeba ubona n'igicucu nwareka mubwiza ukuri buri muntu wese wa mugani wacanga ngo ngende y'inzira vuna mwana ibyo byo kwiga mu mirima ngo muhinga mugasarura mukagera ku masoko niba mwiruka inyuma y'inka mwana ntabwo ari ibidiri uzanjye mana urumva ikindi ngibi bansejya ngo navuye mu mujyi ngo byanshobi byahiye kiraje ku bushake bwanjye mwana ntabwo naje ngo nubishaka cyangwa cyangwa turi ku nkiko kigwa kisejya no mu isantere ngo nyinjira ntaye hanze ngira ikindi biki ndetse ntaye hanze naje narwaye bwaki mwana dufite ibitungo yiwacu dataruhiye ngomba kuyijera bakarisha ku kwezi nkabaho neza ngiye kwirwa mwiruka nkanyima y'ihene n'iki byose ndi mu mirima wapi man ntabwo ndi ndushye kabisa ubu naciye apeti kabisa ke ntabwo nabayeho uburushyi wangu cyumba kubaho neza narushye narabaye bihagije mama yabanye na data ari stress gusa nose nanjye mbeho buryo imitungo ya data izantunga nge ntabwo nakurwa nirukanka inyuma ya bira byanyu cyukanka mu masambu mu byose numva ngo muratwika amakariye ngiye numva ngo za koperative ngo zihinga n'ari miterane biki man ntabwo ari byo uzajya kabisa mabura rero ko ndeba ahangaha umugani baca ngo ubwira wumva ntavunika ubu nafashe icyemezo ndakuka ibyo nkora byose ibyo ngezeho byose igisubizo cyonyine gisigaye ni ugushaka umugore n'umwanzuro nafashe ni ndakuka ikintu nifuza nawe ku ruhande rwawe kandi unyumve nk'inshuti yawe sinifuza gukomeza kukubona usa n'umuntu uri mu bintu by'inkundarubyino ndagira ngo uhinduke kandi ubinyemerere unanyumve nk'umuntu w'inshuti yawe akoca rwose noneho akanakana amazi ibyo umugore nk'ubwo ubitekereje ute man abagore ni ibibazo urumva ubusa ko namuzana no kuvuga ngo ndi gicucu wifite imirima yawe wamugani wawe ushaka no gukora ubuhinzi wifite amatungo urorora wibereho neza atagenda icupa ryawe abagore nabiki umugore yaje muzana musezerano yona gutendekeho imitungo yo turayigabana umusatu bya taruhiye usigaye urira uhabwa rw'amenyo n'abasetsi aho wambariye inkindi uhambariye ibicocero kuyatekereza kabiri kwindi bigi nibyo nabyumva akabyitwa umugore wapi ni isereri gusa ariko mama ubizi ko turi inshuti ntabwo ngiye kuguhindura ibyo ku rwego rwawe urimo uravuga ko umugore ari isereri ntacyo bigumane
ariko ku rundi ruhande ndagira ngo nkubwire ko ibyo waba ukora byose nta nubwo ushobora gutera imbere udafite umugore. Urugero, murabona ibyo biyoga wirirwamo, ushobora nk'uku nguku udafite umugore wananywera n'ibihumbi 20 ku munsi, ariko ibyo bihumbi 20 urabizi ufite umugore wawe mu gitondo ukava mu rugo ukamusigira ibihumbi 5, siko ibyo bihumbi 5 yabikoresha neza bikamufasha bigafasha n'abandi nawe bikamufasha ukanabaho neza, uzi ko usigaye usa n'akazizi, nta muntu kwitayeho. Gusa reka ibyo tubireke. Ushaka mubwire uri muri za ikintu ki iyo wasambaza bira ko sinzahinga bakuye ariko buriya hari ikintu kimwe mutazi. Ubu ikintu cya mbere kigezweho ni ubuhinzi ubworozi, noneho n'ikirere cyabaye cyiza, akora ni mu mpinga urimo urashaka ni mu mpinga guhinga ntagira ikintu cye kabisa. dore ubu mfite gahunda imeze gutya. Urabona uriya muturanyi witwa Daforoza hepfo yanjye gutya afite ikibaya kandi arikenera ashaka amafaranga make. Dore ibyo nkubwira ukanga kumva. Ubu ngiye kwigenda mu kubita amafaranga hariya hose mite nka kubita ubuhingi, nakubita igishyimbo n'ikijumba mu minsi mikeya. Yari ikibazo cy'inzara, ibintu byose biraba byaraciye. We Mabula rero ibintu byawe byo kwirwa uri mu migi none wahinga hano umujyi ntuzabuke kandi uzabibona abandera guhinga. Halo. Davos yakocha bavuga ibintu byo guhinga no gutunganya. Akambwira ukuntu nzahinga nirirwa uburimiro bigera mwenda ha naruri igitebo cyuzegeze ku isoko gw'icyatanu ngo 2 ubwo nza kwipantaro gute. rero ube kwibye Ntago nahingana ngo ndije cyatanu 2 iyo ugiye 2 amafaranga aba menshi. Ejo ugasanga konti iriho amafaranga kandi wariye ntiwagiye kubiha mu gihe uzaba uvune kubiha utabonye naho ukura amafaranga. ariko se ndashaka kubaza ubwo nirwa mu mirimo nkamwe mbona muziki nge ntago nahinga sindindushye uzabibona ushaka gushyira umupira hasi. Mabula. bamwe kwa mukobwa akunda kukumbira akomboga gutesheje umutwe ngo hehe be mukwerekeye ubona abantu b'abakobwa basi be mukwerekeye umwirebere Dore aciye hano kandi ikigaragara ni umukobwa wa muri santere arezo buri munsi w'isoko nkunda kumubona. ku bantu b'abakobwa bazima kwe ubwo izajya sasa Tumukurikire wa tumukurikire siki barakurikire nabara kuri bahinduka mu babagore usari hehe ariko uriya mwana uramuzi. Genera mukunze ugiye kubinjije kubera abagore tumukurikire barakubeshye nabara kuri bahinduka mu babakobwa ariko